uyu mutwe wawemu makumyabiri na gatatu wa soltani makenga ukaba ukomeje kuba uhangana n'umugabo feleisi antoini kisekedi kilombo kanubwira yuko uyu munsi haje kuba hagaragara ibinyamakuru byinshi cyane birimo kuvuga ku nkuru uyu mugabo felisi antoini kisekedi kilombo uyobora repubulikaa demokrasi ya congo uri mu muji wa kinshasa aka kanya uyu mugabo rero nkuko byakomeje kuba bivugwa byavuzwe yuko afite indwara kabuhariwe imumere nabi ndetse irimo no kumunga umubiri we uko bukeye nuko bwije rero uyu mugabo felix antoine sekedi kirombo nyuma y'aba bagabo b'abafaransa bamaze kuba bashyira hanze y'uko uyu mugabo arwaye ndetse binakomeye cyane ubwo nayo agiye kuba yashaka ubutabazi ndetse n'ubuvuzi byavuzwe yuko mbere ho gatoya matora y'uyu mugabo felix antoine sekedi kirombo yaje kuba yagira yiyimpande ya kabiri ayoboye bikomeje kuvuga yuko uyu mugabo ari bwo indwara yari itangiye kuba igaragara cyane nk'uko uyu mugabo hari aho yajyaga kwiyamamaza mu ntara zo muri repubulika na demokarasi ya kongo ariko bodegadi ze zikaba zabaga zimuri hafi cyane kuko yahagararaga agasusumira bivuga yuko uyu nguyu furekisi santorani sekiri di kirombo n'ubwo yari ari ku rubutegetsi ariko nta gihe kinini bavuze yuko ubuzima bw'isa n'isaha bwagomba kumushyira mu kaga rero aba gabo nkuko bakomeje gukora ubutasi kuri ya demokrasi ya Kongo ndetse n'ibihugu byinshi birimo ni, gukora ubutasi kubijyanye na politike muri ya demokrasi ya Kongo bavuze yuko uyu mugabo kisekedi kiombo arwaye umuvuduko wa maraso maraso bakaba bakomeje kuba bavuga yuko nubundi uyu w'amaasoomejeubvugauko undimuvudukowmaasouyumugabobwan Felix kisekedi kiombo akomeje kuba yarwara n'ubundi atari atariuze koroherwa n'ibyo m 23 irimo kumukorera uyu mugabo bavuze yuko nta gihe kinini rwose ashobora kuba yamara mu buzima mu gihe yaba arwaye puresha ndetse akiyongeraho na puresha ya emu makumyabiri na gatatu reka mukanya ndakubwiraho gatoya yuko emu makumyabiri na gatatu hari ibindi bice yaje kuba yatwikiramo ibisasubya ba wazalendon ndetse n'imitwe yose yikusanyije na efri de se nk'uko bikomeje kuvuga rero n'aba bagabo b'abafaransa bavuze yuko uyu mugabo Felix antoine execedi kirombo nyuma y'iyi ndwara bavuze yuko nta gihe kinini afite cyo kuba yayobora n'ubundi rero ibi ngibi bikaba bikomeje kuvuga yuko n'ubundi uyu mugabo uyu mwanya atawutsindiye ahubwo yuko yakoresheje icyo twakwita nk'igitugu bijyanye n'iyi mitwe iri muri kongo itemeranywa n'uyu mugabo Mu mutwe uyobowe n'uwabitamu yize ka twumbe ntabwo yemeraye yuko kiseke kirombo yari kuba yari kuza gutsinda aya matora kuko rero byakomeje kuba bivugwa n'aba baturage bari muri repubulika ya demokarasi ya kongo bavuze yuko aya matora kiseke kirombo atari kongera kuyatora ndetse na n'ubwo yari kongera kuyatsindira uyu antoine Felix di kirombo akaba atari kongera ngo gutsindira kwiyamamariza ndetse no kuyobora iyi manda uyu umugabo aka kanya arimo kuyobora bavuga yuko aya matora yari gutsindwa n'uwo bita fayuku abayobozi nkuko aabaturage bakomeje kuba bavuga yuko uyu bwate fayuru uyu mugabo marite fayuru abakongomani benshi bakaba ario bari bagabyeho ndetse banahanzeho amaso kuko babonaga faritse fayuru ari ugomba tinda, ayama kuba yatsinda ayamagutsinda kudeta cyangwa se akaba ariwe ukomeza kuba yari kuza kuyobora ki gihugu cya na demokrasi ya kongo ariko uyu mugabo isekedikirombug akaba yarakoresheje igitugu ku buryo aba batakomezanyije kwiyamamazanya nawe abangaba rero bo mu gihugu cy'ubufaransa bakaba bavuze yuko iyi ndwara ubwo yazaga kugaragara uyu muyobozi aho yagaragariye neza yuko arwaye iyi ndwara kandi ikomeye kandi ishobora kuyahitana ubuzima bwe ku munsi wo kurahira ku munsi wo kurahira ni abantu bose urabona ko uyu mugabo ferex antoine sekedi kirombo ashobora kuba yagwa ku rubyiniro cyangwa se aho yari ahagaze arahira abaturage bamwegera ari benshi cyane ari nk'icyo wakita uruvunganzoka bamwegera kugira ngo uyu mugabo atagwa hano aha ngaha rero indwara ya aferex antoine sekedi di kirombo hakaba ariho yagarariye cyane ku buryo ako kanya umuhango wo kurahira wabaye uhagazeho ho gatoya bakabanza bakareka uyu mugabo Felix antoine sekedi di kirombo bakabanza bakareba ko yagarura akuka uyu mugabo rero Felix antoine sekedi kirombo nk'uko mu biz ubundi yakundag kujya kuri sosiye cyangwa se icyo twakwita makuru akagira message nyinshi agenda agendagenera ariko nkuko bavuga yuko ubuzima bwe buri mukaga uyu mugabo nta bitangaza makuru aheruka kuba yajyaho igitangaza makuru se cyangwa inama aheruka kuba yakoresha inama yigaga kuri kivu y'amajyaruguru y'uburasirazuba aho bavugaga yuko bashaka kuba bakirukana m makumyabiri na gatatu nkuko abaturage rero na, abatura, na demokrasi ya kongo batakivuga ndi umwe n'uyu mugabo kuko mbere y'ukarahira yavuze yuko emma makumyabiri na gatatu nta masaha mirongo itatu izamara kuko umuntu uri iki gihugu ubwo azaba yamaze kuba yafata ubuyobozi ahubwo noneho emma makumyabiri na gatatu ikaba imaze kuba yamugarika bishoboka cyane reka twikomereze rero reka twigire ku kibuga cy'imirwano aho imirwano itoroshye cyane kandi ikomeye cyane ubuzima bw'uyu mugabo Felix antoine exeke di kirombo bwo buri mu kagwa uba ubizi reka twigire muri iyi ntambara muri iyi akisi ya rwindi iyi akisi ya rwindi ikomeje kuba yabonekamo intambara itoroshye irimo guhuza efari desi ndetse n'aya mitwe yose ariko uwo bita wazarenda wu ukaba wamaze kwiba wigaragaza ku ijoro ryakeye wipakiriye ibuye ry'agaciro reka nkubwire yuko hari uduce twinshi turimo kuberamo intambara kandi utu duce n'ubundi makumyabiri na gatatu twakomeje kuba yakubita inshuro abasirikare ikaza kuba yatureka ipera cyangwa se ikaba yaza kuba yaduporoteja tukarangira twibereye utwa makumyabiri na gatatu utu duce rero dukomeje kuba twaberamo intambara ikomeye cyane ni uduce turimo karuba musambi sake kimoka ndetse na ma reyene utu duce rero ni two dukomeje kuba turimo intambara kuko uyu mutwe wa efari ngo ushaka kuba wagira agace wigarurira ndetse harimo n'inzira ijya sake mu mujyi ariko ibi ngibi emu makumyabiri na gatatu byo ntabwo ibyikozwa kuko nubundi irimo kuhaba kubitira inshuro ndakubwira yuko uyu munsi kuri aya masaha aka kanya emu makumyabiri na gatatu imaze kuba yakongera gutwika ibifari birenga bibiri ubwo mutwe wa fpr wo waje ugasheringa ukarasa ibisatsi mirongo itatu mu birindiro bya emu makumyabiri na gatatu emu makumyabiri na gatatu ntiyaza kuba yabasubiza m makumyabiri na gatatu itamaje kubasubiza rero abagabo bavuze yuko mmakumyabiri na gatatu ishobora kuba yahunze bajya mu cyo twaita nkarani cyangwa se bajya gufata ifunguro bategura yuko bari bugabe ikindi gitero ariko iki gitero baje kuba bagabon'ubundi cyabaymfabusa kuko bagarutse bangea bashiringa barasamo ibindi bisasu mirongo itatu nyuma yubwo bamaragakurasabgita birukankavugaati mmakumyabiri na gatatu igiye kuba yadusubiza immakumyabiri na gatatu nyuma y'ibi bisasu byinshi bakomeje kwishyura aho bayirasaho makumyabiri na gatatu aka gaciya kuba yamenya yuko n'ubundi abagabo bakomeje kuza kuko nakubiye ko emmakumyabiri na gatatu ifite ubutasi buri hejuru cyane n'ubundi ikomeje kuba yakwitisha iyi nshuro ubu butasi bwa em makumyabiri na gatatu rero bagakomeza kuvuga yuko muri e frdc harimo abasirikare bamunzwe na ruswa akaba aribo bakomeza gutanga amakuru ya e frdc ndetse n'uko irimo gutegura urugambaurugamba rero frdc yaje kuba yategura n'ubundi nyuma y'ibyo bisasu mirongo itatu yasheirinze yohereza e Mario cyangwa se mu birindiro bya m makumyabiri na gatatu e makumyabiri na gatatu yaje kuba yakigira mu gace muri aka gace ka murambi kagana hafi n'umujyi wa sake aka gace ka murambi rero koko hari inzira FRDC irimo gushaka cyane n'ubundi baje kuba bahamanuka bazi ko mu makumyabiri na gatatu nta ihari kuko bari bamaze kurasama ibikompara byinshi yanze kubasubiza gusa nk'uko mudahusha wa emu makumyabiri na gatatu yaje kwigaragaza rimwe gusa yagaragaye atwika ibifaru bibiri bya FRDC. Ibi ibingibi reka nkubwire yuko kuri uru rugamba haje kuboneka imirambo mirongo itandatu n'umunani makumyabiri y'abarundi ndetse na basadeke ibingibi bikomeje kuvuga rero yuko M makumyabiri na gatatu ikomeje kuba yakwita inshuro iki gisirikare noneho byakwitamo n'umugabo sekedi kirombo wirwariye bikaba ibindi iyi presho sekedi kirombo arwaye iraza kumuhitana yifashishijwemo na M makumyabiri na gatatu iyi emu makumyabiri na gatatu ikomeje kuba yakwita inshuro ye farde se ikomeje no kuba yayambura ibifarubyimbo ndakubwira yuko ubu ubungubu bimaze kuyambura ibifarwa bitagira umubare ndakubwiye ku munsi waje yuko efari yari amaze kuba yakamburwa ibisasu bibiri by'intambara cyangwa se icyo wakwita nk'ikimodoka cy'intambara uyu munsi ije kuba noneho itwika bibiri nyuma y'ubwato bwa monisiko bumaze gutwikwa

inkunga nyuma yuko ibi byose bamaze kuba babihanura uyu mugabo nta bundi butasi afite uretse kuba yakiyahura gusa ndakubwira yuko hano hari agace uyu muhanda umanuka saa kia minowa ngo fdc iwukeneye cyane bikaba aribyo birimo gutuma igaba ibitero by’ubwiyahuzi byo kuvuga ati tugende wenda tuhagwe ariko turi uko twagarura aka gace gusa uyu muhanda minowa saa kia makumyabiri na gatatu nayo ibiwukava n'inze neza kandi ibiwurekiperanye ubwenge ndetse n'umutuku niyo mpamvu ikomeje kuba yakubita emu makumyabiri na gatatu ikomeje kuba yakubita frd se y'incuro kuko uyu muhanda nayo itazigera uwirekura nkuko tubikesha umuvugizi wa emu makumyabiri na gatatu bwana kaburensi kanyuka ubwoheruka kwitangaza amakuru yavuze yuko nta na nasanimetero n'imwe bazigera batakaza aho bamaze kuba bafata uyu mugabo bwana kaburensi kanyuka n'ubundi akaba yarakomeje kuvuga yuko nta na rimwe bazigera basubira inyuma he manweri sorotani macengaraza ryungamo ndetse n'uwo bita bwanani rurankunda uwabasigiye mapu ntahoze nk'ubwire yo kuba bakwifashisha mu gutsinda intambara nta ntambara n'imwe igeze asubira inyuma bikavugwa rero yuko uyu uyunguyo ari umurage mwiza wo kugira ngo imanwe risolutani makenga nawe abashe kuba yakirukankana aba ngaba bibiri na cumi Bibi Bibi na rimwe byagenze bibiri na cumi na gatatu ubwo m makumyabiri na gatatu yigeze kuba yagaba ibitero kuri fridec ariko bikarangira fridec yishubije inyuma kubwa sedake nabwo sadeke yari ijanditse muri iyi mirwano kisekedi yavuze yuko n'ubundi yarazi ko azaza kuba tsinda ariko nk'uko tubikesha bwana kaburinskanyuka ndetse n'abandi bavugizi bakuru bayo makumyabiri na gatatu bavuze yuko bitazongera kubaho bavuze yuko nta santimetero n'imwe bafashe izongera kuba yasubira inyuma reka nkubwire yuko uyu munsi wo twa umutwe twakwita special force cyangwa se special operation force baye mu makumyabiri na gatatu wamaze kuba wakinjira mu mujyi wa goma aho warwanaga ukoresha udushoka abangaba bakaba babita shoka rero ntibari baherutse kumvikana muri iyi ntambara ariko uyu munsi bongeye kuboneka mu mujyi wa goma Tuze kubikomeza uko apudeti ziri bugende zitugeraho kuko amakuru yacu doroni zigenda ziyaduha ndaza kuza kukubwira n'ubundi ibijyanye n'uyu mutwe wa komando cyangwa se icyo twakwita Special Operation Force yaje kuba yakongera kugaragara mu mirwano ikoresha udushoka twayo ibi ngibi ni nk'uko hano hino hino risabutana yavuze yuko igisirikare cye kiri hejuru kandi gikomeye kitazigera gisubira inyuma noneho batangiye kugaragara mu mujyi wa goma uyu mujyi wa goma rero Emmanuel hino hino we yivugiye yuko nta na rimwe zigira ibikorwa remezo birimo